Reka nkubwire ngo amazira. Gira ubusambo nyine Usanzwe n'urwangano, inshuti kuko yanjye. nibyo woroye. Usanzwe uri inshuti yanjye, niba ari umuntu waduteranyije, ujya n'umubwire ngo mawuzi muze mawuzi ntawe uri. Ashaka yanaguhera n'ubusa, ntabwo naguhera n'amafaranga. Mazi genda ubahamagare baze bafunge. Njyewe. Genda ushaka kubona kuri. Buriya ni amafaranga ashaka. Iri seco. Ni amafaranga Ajya ashaka. gusherashera nk'anakarabye. Genda ubahamagare baze. Umuturanyi ngo musange. Genda ubahamagare baze bafate amazi hano, amazi ntabwo yabuze kwa mawuzi. Abaciye umugani koko ngo umuturanyi mubi koko ngo arutwa n'intuza n'igitongo. Uzi ko ndi gukora nkabona uko urutwa n'itongo buri neza neza, vraiment donc. Aba bana bo bagiye umuti wa mpereza ye natumiye. Amazi bayatwiye, amazi turayabona. Ahubwo muyamenagura ya mu nzira, mwebwe murashaka amazi. Do ikidoro, do. Iyi basi ni 300. Ikidoro nko mu 200. Ayo ni iyindi mitwe muzanye muri uru Rwanda no. Muzehe Mawuzi Amazi aravuze. arenze igiceri cya fe. Umva, muzehe Mawuzi. Abaye menshi ni senga. Umva. Nta n'umwe Muzehe Mawuzi akeneye. aratubwiye ati watazagira umuntu wongera kumukandagira mu rugo. Oya. Habe no gutira. Icyo cyo none nacyumva. Ngo n'urushinge wo kwihanduza ivunja n'akagera ngo n'isabune. Nimba uri kugira turi kukubesha, ugenda uje kumubaza. Yije kwirebera. Umuntu dusangira inzoga, tugasangira ibiki, tugasangira Oya nyine tugasangira genda. ibisheke Oya, haguruka uje kureba, haguruka uje kureba, genda. Inshuti yibanaga mu mutabeshye mugeze cyangwa musanze bataha? Igezeyo. Muhasanga nde? Kadugiri ikimasa uriya yari ari mu nzu maze ya Mawuzi. Akadugiri. Ahita aza. Genda uje kumubaza. Genda uje Umunsi. kwirebera, uransanga aha. Muri kubeshya sha. Tugenda. Mugumangange nibyigira. Nta muntu kumbe. Enda kubera we. Ngiye Hariya. kumanza ngiye mubaze neza iyo nkuru mubwiye nisanga ari ndahita umva kambabwire, mbabwire hakiri kare mpite mva numfashe umwanzuro. Nisanga ari byo, ndahita mfata agakubo nkube nka gutya aza shota umwana we shota. Njye nta n'imikino, nta n'ibyo kubabarira. Njyewe njye ndakara neza kubura amazi, njyewe no mu kazi kagenda. Baramwica. Ngiye guhita mubaza njyewe. Barakwicirayo. Ntacyo abantu. Barakwicirayo. Icyo kirabura akanya ngo kere. Wiriwe muzehe. Zakomera cyane. Muzehe. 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 Eh, yego sha, komere bano. Twari turi gushaka kimasasi n'akadugiri. Imasa. Akadugiri. Muze mumbwire sha. Katuba afite akazi gashushe. Imasa. Akadugiri. Siko nari ndi kwirebera urutoki rwanjye ngo ndebemo ibyezi. Eh? Urutoki. Ndi kubona bikiri imyano da. Ya byose. Eh, njyewe n'umukira sha mwe. Uje muraza mwirire imine. None se. Ajya ngo muri gushaka? Kimasa n'akadugiri. Imasa? Akadugiri. Ah. Imasa n'akadogi. Mwamuje kubashakira he? Bafite akazi gashushe. Bafitiye akazi. Eh, Hari umuntu wari ubadutumyeho ngo afite akazi. Akazi. Byari byo, ariko bahozeyo. Bahoze mu rugo. Simbizi niba rero ariyo mugiye gukomeza mukaja kubareba mu rugo. Si. Twaje kubareba. Ese ko munsanze mu rutoki, ubwo murakomeza mwaba Ugeze ngo hano ntaba mwaba muri kumwe. Oya. No mu rutoki nta n'inyoni ndi kubona. Hano ntaba hari. Nari ndimo ndareba igitoki nzaca ejo n'ejo bundi, nicyo nzagurisha cyangwa se icyo nzatara kugira ngo mbe ninywera ku rwagwa gake gake. Ibi bitoki ni iminyagara, ntabyasha. Ntabwo byari byera, ariko oya, hari inyuma hari icyo nabonye cyeze. Ntabwo byari byera, biracyari kwa. Kubona uteye n'utuvuga. Navoka, ariko mutazamuraza kukubagana. Eh, muje muri aba bana beza ku mudugudu. Kuko tuzatura gucungira. Noneho mwari mugiye? Eh, ubwo twari tugiye. Mwari mugiye mu rugo se? Eh. Si inzira ajya, dore inzira igiye ikagenda, dore iragiye ikagera nka kuri igakomeza. Inzira mu rutoki rwawe. Rero niba mugiye mu rugo nuko none mukomeze mugende. Eh. Eh, oya, kare kare kare. Ibyo biro. Ibyo ndivugaga natebeje rwose. Ah. Ko sha. Musaza arabajya agiye kudukubita. None iminsi yose namaze ndi gutangira itangazo ko nta mwana n'umwe w'akagegero ugomba gutarasa gutya ngo aragiye ngo agiye iwanjye. Sinababujije. Ino se iyi si inzira. Iyi nzira nyine rero sibaza tugira inzira. Harimo inzira. Dore harimo inzira. Harimo inzira. Nawe wabuze abagenzi mutambuka. Amazi. Ngo sinzi inzira igiye he? Inzira igiye. Iyo gute? Bo nta nzira ihari noneho. Nta nzira ihari. Hey, Ngo twashaka. ibize bimenyesheje. Nta nzira igize gute? Ihari. Igiye hehe? Mu rugo. Kwa muzehe? Mawuzi. Mawuzi. Nashizeho umenya ko adahagije. Nshiraho n'akandi. Mwanze kumva n'ubu umuntu cyabitekereza. Mwaguma muri kumva ikinyarwanda ndi kubabwira. Cyamba tumutimbagura. Nta nzira ija kwa muzehe Mawuzi musubire. Komereze ibi bintu tu. Nkababurishe nkababuza nkababuza. Hehe na hehe ho. Nta muntu wemerewe kurenga hano. Muri mudugudu wose noneho. So, zaje ndikingurira njewe muzehe Mawuzi injira, nimara kwinjira muzehe Mawuzi kinga. Kumva? Okay. Zagira ikiharenga none. Mawuzi se ni kwa nigire. Mwafatiye imyanzuro abaturage bose. Mwiriwe. Mu mudugudu. Dore nari nsitaye umugezi ubwo ni Komera mbundi. Mawuzi Komera cyane. Iyo ni maturi. Ni maturi. Maturu genye ni maturu bere. Uri kumbona se ni maturi. Ah. Ongezeho Ayo mazina yose ni ayawe njye ndayaguhaye. Maturubende. Maturubende, maturi, maturu byose. Ntabwo ari maturu ni maturi. Maturi. Ni maturubende. Iki ni cyambundi. Mbundi mbundaraye mbu. Po. Ibintu bigendanye no kubundama bakakureba. Mawuzi. Mawuzi muzehe w'umukire. Kwemera kuri musozi. Mawuzi w'umukene. Gakene baraguta. Mukire. Umukire. Amabere. Mawuzi Umuntu wambaye gutya ubu ni umukire. Mawuzi kucerekeranye n'ako ku. Mukire mwaba Uri umukire se wahe? Kucerekeranye n'ako ku. Imihetera. Hari umuntu kirabura yaradutumye ati. Ingora. Umva. Ngo tukubwire. Ngo tugenda kuburira. Ha? Uveyo umva ngo wanywe inzoga. Inde? Kirabura. Kirabura. Kirabura we ni inshuti yanjye. Kuva na Subizi kuva na kera. Rero byanga ihute. Reka mbanze ntebeze sha. Mbanze ntebeze buriya kirabura. Kirabura ndamwemera. Ntacyo buriya ndamwemeraga. Iyo duye atifata akabiswi ifata akabari. Ajya gusura umwana wawe. Ajya gusura umwana wa kirabura. Ni papa. Ngo sha. Abo ushaka wakwihuta. Uri umugabo nka siko. Murahiye Nyagasani. Yego sha. Ahubwo nyama ushaka wakwihuta nureba nabi urasanga umva yagiye. Ntabwo yagenda. Ntabwo kuva ari kirabura ntumwe. Si papa ndamuzi no si wa muta. Ubundi umva ni munani. Kwa Mbundi, kwa Maturi, Namujyana kwa Rwamasirabo, kwa nde hose. Ubundi inzoga Ahantu hose ashobora kugenda. Ahantu hose hose. Oya ni gute? Nta kintu tuvuze. Bwira kamwe. Tuvuganye namwe. Ni gute njyewe? Inuma ngwino hagarare hano. Ni gute njyewe kwa Masirabo? Nimugire ngo njye nasinze. Ushaka Ntabwo njye nasinze njyewe ndi muzima. ushaka usinda nkana. Mutuzi Ni gute? Dusangira inzoga, tugasangira icupa, tugasangira imisururu, tugasangira nako ntaryo tuguhaye. Narangiza nkatuma abana kuzana amazi n'amafaranga, ukabima amazi ngo nta kintu ngo ugomba gutanga ngo iwanjye ngo ni ibintu ngo bya fekefeke ngo bitagira umumaro. Umukobwa n'umuhungu baza bari kurira mwana batimbaguye. Uje witumbaritse, uje kwiterera hejuru. Ntabwo mwe mwari muhari, ntabwo bavuze. Uwo ndi kubaza n'uyu nguyu. Amasirabo kwaje yariye karungu, hari umuntu umututse ahahi. Umuntu nabura amazi mu rugo iwawe dusangiye. Ntabwo mwe muri Bamasirabo. Mwayo. Ukuntu wimye. Tukomera gira urukundo. Oya nta oya. Gira urukundo. Manza unsobanurire ngo gira ubukire ngaho gira. Hagati yange nawe harimo agakubo ukube. Dushaka twe duterana n'amabuye bigire n'inzira. Ubukire nabwo urabwa. Twe tunahora turumagurana. Ubukire nabwo urabwa. Turumagurane nk'abagabo bishobora bigire inzira. Akira nyibere dicire. Tuhuza gira ubukire, gira ubukire. Gira ubukire wo kabyara. Oya. Gira urukundo. Ukuntu nabura amazi. Gira urubyaro. Gira ubukire. Gira ubukire n'umwanda muri kunyaruza umwanda kandi gira ubukene. Ahubwo sinagira ubugumba. Byose wabyanze. Gira ubukire, gira urubyaro, gira umugisha, gira Nyagasani. Shaka kugira ngo Wagira ubugumbara. Shaka kugira ngo munsobanurire. Ari kuza ari kwisana. Ni gute hano nahabura amazi mwuka n'amafaranga? Hari amazi wakuruye. Ni gute? Ikintu wagisuhuza, ikintu wagisuhuza. Gira ubukire, nta soni ufite. Ahubwo gira umururumba, gira ubusambo rata. Yewe. Ntabyo tugize. N'ubusambo. Aba bavuye kuntumira ntabyo tugize. Kuko ubwo busambo urabusangaho. N'umururumba urabusangaho. Gira ubusambo nyine n'urwangano kuko nibyo woroye. Usanzwe uri inshuti yanjye, niba ari umuntu waduteranyije. Ujya n'umubwira ngo mawuzi muze mawuzi ntawe uriye. Ashaka yanaguhera n'ubusa. Amazi, genda ubahamagare baze bavoma. Uriya ni amafaranga ashaka. Iri si icyo. Ni amafaranga Ndajya ashaka. gushirashira nk'anakarabye. Genda ubahamagare baze. Umuturanyi ngo musange. Genda ubahamagare baze bafate amazi hano, amazi ntabwo yabuze kwa mama. Abaciye umugani koko ngo umuturanyi mubi koko ngo arutwa n'intuza n'igitongo. Uzi ko ndi gukora nkabona uko urutwa n'itongo buri. Neza neza vraiment donc. Ndi kukubwira. Ndi kukubwira ngo genda uzane ibidomoro 1000 na miliyoni. Umva na miliyoni uvome hano kwa Mawuzi. Imbuga yose yuzura ibidomora avoma na imbuga yose uvome n'umwaka n'ukwezi n'amezi 3 amazi niyo wabuze. Uvandemo. Kuri ico ngicyo. Narushatse kuvuga ko abana banjye bari kumpesha babiri. Ahubwo bagutekeye umutwe buriya wabahaye amafaranga. Tumukorera rata wewe urabura hajya ngo gira n'urubyaro rata. Gira n'urubyaro ruzima ariko rutekereza. Ntacyo mvana. Naho njyewe. Susanze aba bana. Byagira ubugugu. Unyine uri uwo kwande we. Susanze aba bana. Mando wansuhuza. Maturi ceceka. Ubwo ushatse kumbwira ko usanze bano bana hano. Batuje turi kuganira, ndi kubagira inama. None atangiye kugatangira n'ibyo bazakora n'ibyo bazanyuramo. Aho utaje nawe ngo mbaze umuntu dusanzwe tubana w'inshuti koko rwamasira koko. Ni no kunakoza ubivangavanga wagira mu mutwe ndi kumva bijya biridunda bikadunda bikaba nk'ingoma. Wasaze mwe. Ahubwo rero ufite ingoma muno mu mutwe. Ubwo ushatse kumbwira ko abana banjye bambeshya. Bagutekera n'imitwe bana. Bagutekera imitwe si bo bahaye amafaranga bakayarira mu nzira. Kuki bataza ngo bakubwire amazi ngo baratwimye ngo nini ngo niki ngo yewe ngo nyoye. Ahubwo se nabura amazi. Niyo nasiga amafaranga akunze ko dusangira. Niyo nasiga amafaranga. Ena nayo bazanye. Ntabwo wabaha amazi. Nayabaha rwose. Wabiyobewe se. Kuki wabikoze se waburi wawe reka tukijenera. Uyu nguyu uko wabikoze utavure mado. Ahubwo amasira abatuza mwana wa mama rwose. Natuza. Ibyo byambabaje. Kubura amazi ngewe nshaka gutera ipasi nkagenda nkatembera kuzutembera tugahura amazi ni atera gipana. Wowe ushaka kunyicisha umwanda kandi wowe ufite umugezi hano mwino karitsiye. Amazi si igikeri gihoraga mu mazi kuki kitajya gica se? Niba utoze rimwe urapfa koko. Sereka tubyihore. Uri imvise? Ubaye rimwe byo bizongere bibe kabiri. Aya nta kabiri. Nite nandika gukuba imbere yawe mu mwanya wacu. Mubwira. Niyo utakogana n'icyo wawe. Apfa no kugenda. Bararimbaga ngo reka kumva amabwire. Namenyeye gukaraba. Agenda ndirimbo umva muzehe reka kubwira. Reka kubwira ubundi. Kaje barimba ngo rubanda niba kakoshe. Ahubwo wewe ibintu ukoze. Wowe ibintu uba wakoze aho. Akihorere ibintu uba wakoze wewe. Wowe ukavuga ati basanze wasinze. Wasinze ntiwagurisha amazi. Wapi? Murasekune. Ahubwo amafaranga mwabahaye bashobora kuba barataye mu nzira bari gufata utunyoni cyangwa se nangwa se bakaba bibye bakabafata bakabakubita. Bakuduteranya rwose. Barabafata barabakubita. Ariko barandarinje nuko nsanze kumwe n'ibi bihungu. Muzagure wenyine mba nahise ngushata tukaganira. Abana sisi babizi. Nahise menye ibihungu. Babizi ko ndi umwana mwiza. Reba ni igisore. Wamushobora ariko uri umusore mbese. Nawe wamushobora. Ariko bavuga ntabwo nahita mpinya. Ntabwo nahita mpinya. Ahubwo pinya y'umusaza urayizi. Tugende ngenda giye rero ngende. Tugiye uzambaza ngo ahubwo tugiye hehe twe nawe. Kuganira nk'abantu. Nabwirwa n'iki se ibitekerezo byawe ndabizi. Ejo bundi tubanzaniye abakiriya b'inzu ahangaha. Ese nyine hari n'icyo wamariye. Kugira ngo tumishe. None se tugiye kunywa agacupa ahubwo tukabiganira. Se kuba wanzaniye abakiriya weho abana bawe abirukana. Ku gacupa. Naho ubundi si agacupa. Agacupa. Ku gacupa. Amasira Icupaho. Ibyo kugenda ku icupa. Tugende muje kuturangira aho hantu. Ku icupa. Ku icupa se subizi. Turabizi. Icupa nywa ryo nyine mu. Turaza no Tugende. Child.